ndirimbo ndarimba igice cya mbere gusa iravuga ngo untware untware ungire imbata yawe muri iyi minsi ndi kwiga ijambo ryo kuba imbata y'Imana haleluya amen kuba imbata y'Imana twige kuba imbata y'Imana mu byo dukora byose mu byubahiro byanyu byose haleluya kuko namenye ngo nta minsi dusigaje umurimbyi yavuze ngo iminsi kwirahita vuba kandi kwihita niko itwara benshi ntabwo irebe umusore nta musaza kino gihe kera twari tuzi ngo umuntu afite imyaka 80 kuzamura iyo ngiyo ariko ubu ngubu neje ubundi mwumvise uriya mwana muto benshi ariho baragenda haleluya tujye kuba imbata y'Imana iryo ni ryo jambo ndi kwiga muri iyi minsi haleluya rero reka duhaguruke tuvuge ku gace gusa hanyuma enje arakomeza mu zo kurana haleluya Yeah.
nawe n'urukundo rwawe rwinshi Imana yanjye rwawe rwinshi udukunda ni twebwe Chuwara chawa mana chikanzaru hanu Akibara gazawa wali sozi wana kamana we Harikwizina Kizina Kamana yanje we Nishirwa hajuru Nukimbawa zizawe Nurukundo wawe gwishi Utukunda Kamari tkwebge Yawe ukira neza Ibyo ukora birahambaye Nari narakumvise none ndakubonye Yawe Yeah.
Komera mana amashi menshi ku barinzi abantu baho umugisha mwinshi barikiwe sana subire mu byicaro byanyu hari itangazo ry'umuntu wa parkinzi imodoka yiwe hirya hariya nari ntumye ngo bambwire ubwoko bw'imodoka bazanye plate gusa ariko nibuzi ko waparitse ufacing izi building hariya ku maparking y'abandi imodoka yawe barashobora kwitowinga ugende uyikureho nyiri iyo modoka rero aze gusimbuka arebe tugiye kuja mwanya w'ijambo ry'imana ariko ndagira ngo tubanze twakire bene data baje nyuma ho gatoya tumaze kwakirana ndasaba ko mubanza gutuza abituze kugira ngo twakirane bwana sifiwe turi kumwe na mwene data umwana wacu wa hano Edmonton umuririmbyi w'umuhanzi nice ndatabaye ndagira ngo usabe uhaguruke mwene data komera imana amashi menshi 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 kubwa mwene data karibuni tena turakwakiriye karibu muzi imana imana iguheze umugisha amen kubwawe twagize umugisha wo kubona mwene data warakoze imana iguhumugisha mwinshi turi kumwe na mwene data Ngabo Patrick umucuranzi mwiza umunyempano uhaguruka mwene data tukwakire karibu sana uyu mugabo n'umuntu utazi ukunda kuboneka cyane ariko ni umugabo uca bugufi kandi w'umunyempano zima turakwakire turakwishimiye karibu muzi w'imana amen amen Museveni haguruka nawe tukwakire haguruka tukwakire karibu nawe muzi w'imana karibu sana karibu uzutwibutsa ibintu by'iwacu imana igweze umugisha turi kumwe na mwene data Israel kuva mu Rwanda reka tumusabe ahaguruke nawe tumwakire dukomere imana amashi menshi menshi amashi menshi amashi menshi turakunezerewe mwene data turashimye kuko uduteye iteka ryo gutaramana natwe kugira ngo duheshe umugisha mu ndirimbo imana iguheze umugisha ni karibu mu nzu y'imana icara asante sana araza kubona umwanya wiwe reka nsabe mwene data Robert asenge imana twakire misiyoneri atubwiriza ubutumwa bwiza duciye bugufi muri uyu mugoroba w'uyu munsi dushima kwera kwawe dushima urukundo rwawe dushima ubuntu n'ineza byawe turagushimira kuko waduhaye umwanya mwiza muri kino kibanza abapapa n'abamama abahungu n'abakobwa kugira ngo tuze imbere yawe tugushima tukuramya tuguhimbaza tugiye kwinjira mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe kandi ijambo ryawe Yesaya yarabivuze neza aravuga ngo ntabwo rizazira ubusa ngo ahubwo ngo rizasohoza icyo waritumye gukora uyu mugoroba ijambo ryawe rize rifite imbaraga zo guhindura rize rifite imbaraga zo guhumuriza rize rifite imbaraga zo kutweza rize ritwinjiza mu bushake bwawe mwami rize ari umuco umurika rize ari imbaraga zikura abari mu mwijima rize rikura abantu mu isayo ritwinjize mu bushake bwawe ritwinjize mu masezerano yawe icubahiro n'ikuzo n'ibyawe mu izina rya Yesu amen komera imana amashi menshi kubwo ijambo tugiye kumva karibu imana iguheze umugisha mukozi w'imana reka ndabiyegereje mu ijambo ry'imana Yesu abagirire neza ramutsa mwene so mu mwanya wanje uwo mwegeranye ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu ya okay reka dusome ijambo ry'imana musome muri Petero wa mbere sura ya mbere n'umurongo w'imirongo ibiri na gatatu naho dusoma Petero wa mbere imwe mirongo ibiri na gatatu jewe n'igiswahili mfite musome muri bibiliya yera twumve uko ariyo mvugo duhaye tuvuga Petero wa mbere igice cya mbere
mirongo ibiri na gatatu yeah. Kuko mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ahubwo mwabyawe n'imbuto itabora mubiheshejwe n'ijambo ry'Imana rizima rihoraho. Amen. Amen. Naho? Naho gusa. Niryo jambo tugiye kuganiraho. Okay. Mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe n'imbuto ibora ariko mwabyawe n'imbuto itabasha kubora ariryo jambo ry'Imana rizima rihoraho iteka ryose. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Iri jambo ni jambo rinini cyane muri Bibiliya. Ni jambo rikuru kuvuka ubwa kabiri. Mwabyawe ubwa kabiri mutabyawe ni imbuto ibora ariko imbuto itabasha kubora. Hari imbuto zimwe zizazibora zatewe abahinzi barabizi. Hari imbuto batera zimwe zikabora zikaburira mu kuzimu ntizimere bagasubira bagasubiriza bakabyita gusubiriza sibyo. Ariko ijambo ry'Imana ngo ni imbuto itabasha kubora kandi ngo ni rizima kandi ngo rizahoraho iteka ryose. Amen. Hari umugabo hano muri Yohana gatatu Yesu amubwiye ko agomba kuvuka ubwa kabiri biramuyobera ananirwa kubyumva kuko hari ibyo yashakaga kuri Yesu ariko Yesu aramubwira ngo ndakubwiza ukuri nutavuka ubwa kabiri tuzobona ubwami bw'Imana. Igikenewe mu buzima dufite bwa none igikenewe muri aya maisha dufite ni ukuvuka ubwa kabiri kugira ngo tuzobone ubwami bw'Imana ni ngombwa ngo tuvuke ubwa kabiri kuko utavutse ubwa kabiri ngo ntazobone ubwami bw'Imana. Aho niho duhaye tuja dutegereje ubwami duhaye tujamo. Mu gitondo twavuze hejuru yo gukiranuka uko gukiranuka ntiwakugeramo utavutse ubwa kabiri. Uvutse ubwa kabiri aho niho hatangirira gukiranuka. Iyo umuntu avutse ubwa kabiri uba agiye kwinjira mu gukiranuka kandi Bibiliya yavuze ngo gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo ngo ntimuzabone ubwami bw'Imana. Yesu nawe aramubwira uyu mugabo witwa Nikodemu aramubwira ngo nutavuka ubwa kabiri tuzinjira mu bwami bw'Imana. Iyo ni swari dushobora kwibaza twese. Urashobora kwibaza ngo ese ni gute zomera gute. Nawe yarabyibajije aravuga ngo nje umuntu ukuze ushaje nosubira mu nda ya mama gute kavuka gute kandi nshaje. Ni jambo rikomeye dusa n'abamenyereye ariko ni ngombwa birakenewe ni ngombwa ngo bibuko kuko iyi si si iwacu. Bibiliya iravuga ko hano ku isi turi abashitsi turi mu rugenzi ko turagenda ko turaja he ko turaja aho Yesu yadutegurije. Paulo yaravuze hariya mu Bakorosayo ko yadukuye mu mbaraga z'umwijima aho twabaga. Amen. Yadukuye mu mbaraga z'umwijima aratubungisha adushira mu bwami bw'umwana wiwe akunda. Amen. Mu bwami bwa Yesu Kristo. Nubwo turi kuri nosi ariko ntiturabisi niko Bibiliya ivuga. Twebwe ntiturabisi turi mu bundi bwami butari ubw'inosi.
turi mu bwami bwa Yesu Kristo umukristo wavutse ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri ni gute bisobanura gute hariya mu Bakorinto bakabiri gatanu n'umurongo w'17 Pahoro yarabisobanuye Bwana Yesu asifiwe asifiwe mokozi Imana igufashe wumvira iryo jambo gusa urabona bibiliya twatundirwa kuyumva kandi jambo bizukuri bibyose twakoze ni byiza cyane byo guhimbaza ariko tibishobora guhindura umuntu uhimbaza no gusirimba se byohindura hari cyo byokongera mu kwizera kwawe tacho byo bivyutsa gusa ibyo abaswa bavuga ngo ni hisia amaranga mutima bivyutsa amaranga mutima ariko igifite akamaro kanini cyane ni imbuto itabasha kubora twaburiye umwanya iyi mbuto twaburiye umwanya nifite akamaro mu bugingo bwawe iyingiyi niyo yambinduye njewe iyi niyo yangiza ukumeze nawe niyo yaguhinduye ngo ni ijambo rizima rizima ni rizima iri jambo ni rizima riza rivuga ni ijambo ry'Imana ni rizima riza rivuga ariko twariburiye umwanya kandi ngo rizahoraho iteka ryose tiriza ribora isi n'ibirimo byose bizashira ariko ijambo ry'Imana ngo rizahoraho iteka ryose twariburiye umwanya tuzi gupanga neza ni shifte muzita shifte schedule Then baba ngo nagize shift. Shift. Cyangwa ni bari schedule nyine. Murabizi kwipanga neza cyane. Hano murabizi. Ariko se ufite aha iri jambo. Hari uko waripangiye ryo. Shift ifite ubuzima bwawe bw'umubiri ariko ubuzima bw'ejo ntakigufashije. Ubwo siko kuri? Pawulo yaravuze ngo nimba nta muzuko turye tunywe tunezerwe kuko ejo tuzapfa kuyavuze ariko nimba tuzi kuko nyuma y'ubu buzima dufite hari ubundi buzima buzohoraho iteka ryose ntitwakaburiye iri jambo umwanya iri jambo ntitwari dukwiriye kuribira urumwanya kuko ni rizima niryo riza rihindura intekerezo z'umuntu rikakurema ubutangabusha ukabundi muntu utari usanzwe amen ni hariya Pawulo yavuze ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu uba winjiye mu ijambo iyo uri muri Kristo Yesu ngo ubicare mu gisha ibya kera biba bishize byose bigahinduka bishize haleluya nibiki bya kera biba bishize ibya kera biba bishize nibihe nibirya twabagamo tuba tuvuye ahandi Yesu yadusanze muri yasi y'umwijima muri zambaraga z'umwijima hari benshi bagituye mu mbaraga z'umwijima ugasanga no mu itorero kubarahimbaza kandi bataravuka ubwa kabiri iyo umuntu yavutse ubwa kabiri ni ukuba icyaremwe gisha muri Yesu Kristo amen aho naho ushobora kwibaza ngo ese ni gute kubicare mwegisha ni gute muri Yesu Kristo ni gute dushobora kubicare mwegisha Pawulo yabivuze ngo iyo umuntu ari muri Yesu abahindutse cyare mwegisha uko niko kuvuka ubwa kabiri Abaroma gatandatu hari ijambo yavuze abaza abantu arahubwira ngo ese tugume mu byaha kugira ngo ubuntu bukomeze bube bwinshi cyane bukomeze busage arabwira ngo ibyo ntibikabeho twebwe twapfuye ku byaha
ni gute kandi twakomeza kuba mu byaha kimuzi ko ngo twihujije na Yesu Kristo mu bubatizo twahamije kuko dusangiye urupfu na Yesu Kristo yego cyagihe tuzikwa mu mazi ngo twahamije kuko dusangiye gupfa na Yesu ngo nguko Yesu Kristo yazutse mu bapfuye n'imbaraga z'ubwiza bwa data ngo ariko natwe tugendera mu bugingo busha ese kurabyumva ariko yego ko ndasobanura kuvuka ubwa kabiri cyaricyo abariko natwe tugendera mu bugingo busha navuze ngo nu kuba icyaremwe gisha muri Yesu Kristo nukugendera mu bugingo busha abaroma 8:10 Pawulo aravuga ngo Kristo akiwa ndani yenu miili yenu imekufa kwa dhambi lakini roho zenu ziko hai amen kwa sababu ya haki murambabarira iwacu dukoresha igiswahili cyane amajambo amwe azananira mu kinyarwanda Bwana Yesu asifiwe asifiwe mokozi iyo Kristo akugezemo iyo Kristo ageze mu muntu agomba kuguhindura ugomba kubundi muntu kamere ni izifa kamere izifa noneho ugasigara uri umuntu musha utari wa wundi wa rusanzwe nguko ukuvuka mu ijambo ako niko ico nico ijambo rizarikora ijambo rikugezemo umubiri wawe tubuki gutegeka baririmbye hano ngo wabera bose bazo gira gute abera bose oya bavuze ngo tuzaba twanesheje iki isi na satani ndetse no mubiri ndetse no mubiri izi ntambara dufite abakristo muri inosi uyu mubiri nico kituma Pawulo yavuze ngo turapfa buri munsi kane abakorinto bakabiri kane n'umurongo w'11 aravuga ngo buri munsi turishwa kugira ngo ubuzima bwa Kristo aribwo bugaragarira mu mibiri ya cipfa wone umubiri duhatu rwana nawo gasasa turwa ko ugomba kunesha umubiri wawe ugomba kunesha kamere kandi utashizemo imbaraga ngo uneshe kamere uzo mu munyedini uzohorora umunyedini kandi abanyedini ntibazoja mu ijuru abazoja mu ijuru nabavutse ubwa kabiri niko bire yatubwiye abazinjira mu bwami bw'Imana nabavutse ubwa kabiri habe nubwo ndu musaza uruhara w'imyaka 70 ngomba guhinduka nakijijwe nakiriye Yesu kamera irafa kinjira mu buzima busha kabicare mwegisha kayoborwa n'umwuka wera haleluya amen kugira ngo tuzoje mu ijuru amen mwabyawe n'imbuto itabora ariryo jambo ry'Imana nimubonere ijambo ry'Imana umwanya niryo rizarihindura imitekerereze rikakurema ubutanga busha muri wowe kamera kavamo inzangano zikakuvamo ukagira urukundo gusa ukagira urukundo muri wowe abakorinto ba mbere 6:19 Pawulo umvuko yababwiye abakorinto ngo mbese timuzi kuko imitima yanyu
ari insengero z'umwuka wera uva ku mana imibiri kandi ngo ntimukira abanyu ngo mwitegeke mwenyine ngo kuko mwaguzwa igiciro haleluya mwaguzwa igiciro Yesu kugira ngo tubabarirwe kugira ngo tuvuke ubwa kabiri kugira ngo tuve muri kamere kugira ngo tuve mu isi y'umwijima twabagamo Yesu we yaritanze Yesu yari yibagiye ari yibagirwa aritanga kugira ngo aduhuze n'Imana amaze kuduhuza amaze kurangiza byose ku musaraba Yesu amaze kurangiza byose ku musaraba atwoherereza umwuka wera ari we mwigisha mukuru wo kubana natwe wo kutuyobora uwo mwuka wera ni we mwarimu ugendana natwe aho tuba turi hose ni ugenda twigisha ni ukubwira ngo iki ni kibi ni ukubwira ngo reka kuvuga nabi ni ukubwira ngo babarira mwene so hayo kugirira nabi ubunambabazi tukigira ni ntambara twenyine na twenyine ko turarwana aho gukoresha ingano zacu ko turasubiranamo tukarwana bibintu nzankunda kubivuga cyane na mu gitondo nabivuze bene data wavuse ubwa kabiri nta ntambara muri we nta ntambara azayirinda ntambara ayirinda ntambara nta mpamvu yo kurwana twese ntawabwirije ubundi ubutuma twavuye iwacu dukishijwe muntu nagira ikiwe gitekerezo ureka agende ariko musabane hariya muri nayo bakanogo kamwe dufite kamaze kuba nk'amakanisa 200 n'imisago urayizimaje mazuri wowe rimwe amakanisa 200 n'imisago ariko muzukuri nta ntambara sambabwira ngo ntawabwirije uwundi n'umuntu navuga ngo arafungura igiwe tore mu mureka agende ariko dusabane dushaka uburyo dusabane kuko turako turaja mu ijuru nta mpamvu yo kurwana ntayo tuve mu byo turimo hari igikenewe hari abapagani hano hanze bahaye bagwa mu byaha abo nibo bakenewe abo nibo twatumwe hano muri kino gihugu mwaratumwe abasore mumaze kumenya icyongereza ni mukora inshingano zanyu Yesu aravuga ngo data hariya muri Yohana 17 ni 28 data warantumye ko wandumye nanje abangaba ndabatumye mu isi aravuga ngo data wewe uri muri nje n'abangaba babe muri twebwe ndetse saba gusa nabazizezwa n'ijambo ryaba kuko uri muri njewe nanje nkaba muri wowe abanabo bazobumwe muri twebwe ubwo ni ubumwe Yesu yashakaga amen nta mpamvu y'amacakubiri ngo kugira ngo abisi bamenye ko ari wowe wandumye amen ngo kugira ngo abisi bamenye ko ari wowe wandumye nico nico iryo ryari isengesho ryiwe none se turi mu mahanga dusubiranemo abisi baravuga gute abisi baravuga ko duhatwa mamaza Yesu eh ko turasubira inyuma Paulo mu Bagalatiya 5 n'umurongo w'18 Paulo yaravuze ngo ninongera kubaka ibyo nari narasenye umani hindi yumunyacha ninongera kubaka ibyo nare narasenye ngomba nihinduye umunyacha ibyo twasenye ni biki ni rya kamere nizandambara twabagamo kera nizanzangano twabagamo kera ni kwa kudahuza twabagamo kera kuko bapagani badafite Yesu muri bo n'umunyane kuko ndacho kibimi hari kuba afite Yesu Yesu nurugero rwiza
yaratwitangiye aradushungura kugira ngo tubumwe aduhuza n'Imana titwaba tuciswa bisi twitwa bo mu bwami bw'Imana ndetse ngo nabaragwa ubwami uko niko tumeze nuko turi muri Yesu duhurire muri Yesu n'imbara amatorero arindwi icumi dusabane abavutse ubwa kabiri nuko bazabagira dusabane Imana ibaho umugisha nabonye mwasabanye hano ariko hari abataza basabana kwezi kwa karindwi naherutse kuja Uganda Kampala nsanga hari ikibazo kitoroshe bakirisitu bakishishwe bari mu mahanga mu gihugu cy'amahanga ariko ntibasabana ntibasabana ko turerekana urugero nyabake turi mu mahanga kandi twaratumwe ureke duhindure turimo kwivangavanga turi mu ikanisa turi muri politike turaje hehe bene wacu b'abanyamurenge turi mu ikanisa turi muri politike ngaya maodiyo yo gutukana turi mu ikanisa ibiki turimo tuvuka ubwa kabiri mureke tuvuka ubwa kabiri wavutse ubwa kabiri twavuze ngo ukiranuka no guca imanza zitabera bigira gute ngo birarutsa biruta ibitambo ukiranuka no guca imanza zitabera biruta ibitambo tukiranukira Imana turwane intambara tuyirwanisha amavi uyu mwuka wayo usirikire mu bwoko bwacu ntabwo ari umwuka uva ku Mana ese umwuka w'intambara ni uw'Imana umwuka w'amacakubiri uva ku Mana mukama cyakubiri n'inzangano uwo nduva ku Mana urava ku mubi ni uwa Satani imirimo ya kamere iyo ni imirimo ya kamere kikanisa nk'abakristu bakijijwe nimureke turwane intambara y'umwuka turwanishe umwuka Pawulo yaravuze ngo intambara zacu siza umubiri indwara dufite siza umubiri zifite imbaraga mu Mana amatorero yacu mureke tuje hamwe dusenga Imana tuve muri politike politike tuyirekera abapolitisiye ariko abakirisitu tuje hamwe dusenga Imana hiriya ntambara izoshira inzangano zizoshira urashobora kuba ari umwuka umwe gusa uri mu muntu umwe uwa usirikire mu bwoko bwacu uwa uzana amacakubiri mu bwoko bwacu umwe gusa uvuye ku muntu umwe birashoboka tuve muri ibyo nk'abakozi b'Imana nk'abakirisitu bakijijwe tuve muri ibyo tuvuga ubutumwa muri kino gihugu nitubumwe tugasenga Imana haleluya haleluya Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Nutavuka ubwa kabiri ngo tuzobona ubwami bw'Imana. Navuze ngo kuvuka ubwa kabiri ni ukubicare mwegisha muri Yesu Kristo. Kubicare mwegisha ni gute? Kubicare mwegisha ni ukwemera kwiyunga na Yesu mu rupfu rwiwe n'umubiri gasasa urwanya umubiri wawe urwanya umubiri wawe ntugushuke uguhoze mu byaha igihe cyose abantu bari mu guhangukira mu ikanisa wasanga ni umukristo mu rusengero ariko wareba ingeso ziwe wumva ibyo ahaye avuga tibihuye n'ubukristo tuve muri ibyo ngibyo duhinduke n'uguhindura kamere n'ugushaka umwanya wo gusenga mu by'ukuri hano muri ubasha kino gihugu cyane muri mu mategeko yacu kandi murayubaha ni mushaka umwanya w'ijambo muri za shift zanyu mushaka umwanya w'ijambo
muze musoma bibiliya kandi musenge ni musoma bibiliya kandi mugasenga muzohinduka muzovuka ubwa kabiri muzobivyare mu bisha muri Yesu Kristo ico ni cimana ishaka ni mumara kubumwe abisi bamenye koko muri aba Yesu bamuhimbaze Yesu bwa bumwe bwanyu mufatanye mubwirize abanyabyaha abasore hari uwavuze ngo haruwambuye ngo birabujije hano kubwiriza undi muntu ngo birabujije uyo nakubohesha umva mbabwire njewe nakoranye n'abayisilamu cyane umva mbabwire strategy muzoza mukoresha kugira ngo muhindure abantu nimba bibujije mushaka ubushuti ni shuti uwo mukorana mu kazi ugerageza uko ushoboye umugireho ubushuti abishuti ya namara kuba inshuti ya uzobubonye umwanya wo kumubwiriza sasa uzobwire abayisilamu twe niko tuzatubabwiriza tubabwiriza umuyisilamu ngo wamuza ngo umubwire Yesu yona gukubita kuko barigishijwe ngo Yesu ijambo ry'abakristo ngo ni virisi bazababwira abana babo ngo ni virisi tukaza wemera kuganira n'umukristo oyo gushiramo virisi ikweri rakomeye cyane riza rigenda ubusa strategy muzigisha abantu bino niba amategeko abibujije mushake ubushuti numara kubona kuba inshuti wamugize inshuti ico gihuza mubwira ijambo ry'Imana kandi azakizwa nuza numwe gusa w'ubundi bwoko abafite inshuti ziwe nyinshi cyane abafite izindi inshuti nyinshi cyane iwazo babwiriza bitamugoye cyane bize ndabanasangiye n'ururimi bimworohere kumubwiriza nico nico mwahamagara bene data muri iki gihugu kugira ngo muvuge ubutumwa timwahamagawe kugira ngo muze kuba muri kino gihugu gusa mudamarare murije muhage mushaka amafaranga faranga se muzubaka amaburding murashafasha abanyakanada habe naho muzogira gute timugifasha abanyakanada bageze kure cyane shaka Paul yaravuze ngo nikiwana na nguo na chakula niridhike kwa hiyo kwa sababu nilitoka nikiwa uchi nitarudi nikiwa uchi eh ntacho twazanye kuri nosi tuzosubira ntacho tujanye muhumuke mureke gusamarira mu mafaranga gusa ndabizi ko abanyafrika turabagoye cyane ko nukuri ndabizi ko abanyafrika tubagoye ariko iyo siyo mpamvu ni timuzishinga abanyafrika ndimuzobashobora shaka umwanya mutoya wo gusoma bibiliya hamwe no gusenga kugira ngo uramire ubuzima bwawe kugira ngo Yesu abone icumbi muri wawe Jambo ry'Imana ritugamze. Ikatwongera Imana amashi menshi kubwa ijambo ry'Imana. Kongera dukoma amashi menshi kubwa ijambo ry'Imana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bishop Simon Imana imuheze umugisha mwinshi kubwa ijambo ry'Imana. Ukuri yasomye amagambo no munsi numvaga yabaye masha muri jewe. Hallelujah. Turaza kumva indirimbo. Pastor Tambuka. Karibu. Karibu ngwino tubwirize ubutumwa bwiza. Mana ndagushimiye kuko tugiye kongera kumva ijambo ryawe. Uyu mwanya wivuga butumwa uhindure umwanya w'imbaraga ukiza imitima y'abantu bateraniye hano. Abaje bashonje ijambo ry'Imana. Bafite inyota y'ijambo bakizwe n'ijambo ryawe kugira ngo tubashe kumenya iyo twerekeza ijambo ryawe ni nzira ijambo ryawe ni tabaza ritumurikire muri uno mugoroba mu izina rya Yesu Kristo amen karibu Bwana asifiwe sana amen Bwana asifiwe amen na basaza aguruke gato yariko eh tuye kanjege gato ya ndaziko atarukuza gusa gutarama Ndazi kwa raha ni mani shaka kutuvana. Ndazi kwa raha ni mani shaka kutugeza kandi. Bwana sifiwe. Bwana apewe sifa. Njama zina anje ni pase shaka. Mbano muri mujua Edmonton. Nga banyobo itoro jito Calvary Healing Center.
nabo dukorana turi kumwe hano ndashima imana cyane amen rero nzazi ko beshi muri mwe bw'amaso naya ariko ndashaka kubera umugisha uyu munsi amen ndashaka kubera umugisha mu buzima bwawe kubera yuko ndazi ko turi hano kugira ngo tunezeze imana ariko ndashaka gutangariza ko ni imana iri hano kugira ngo itunezeze haleluya washa kunezeza imana n'imana nayo irashaka kunezeza umutima wawe imana irashaka kugukoraho ndashaka gusaba tuzamura ibiganza byacu tubyerekeza imbere y'imana sinzi icyo waje ushaka sinzi icyifuzo ufite wenda n'umuryango wifuza ko imana iwukoreramo wenda n'umubiri wawe urwaye ukunanije wenda n'urugendo rukugoye sinzi ikintu kiriho ariko ijambo ry'imana rirambwira neza ngo imani ngo abantu barabohoka imani ibitangaza birakoreka kandi ijambo ry'imana rikambwira ngo ngiramanuka igatura ngo hagati mu mashimwe y'abana bayo n'imana yishimiye iki kibanza turimo icyo cyifuzo cyawe imana ikubaye igisubiza uyu mwanya mu izina rya Yesu sinzi icyo ushaka ariko ndakubwira ngo cyakire uyu mwanya kuko imana iri hagati muri twebwe cyakire mu izina rya Yesu iyo ndwara yawe wazanye aha ndasenga ngo imana igukize akira gukira kuva ku mana mu izina rya Yesu akira igitangaza cyawe mu izina rya Yesu kogo n'imana mu izina rya Yesu imana ihindura abana bawe imana ihindura ibyo byose wabonaga bikomeye biri imbere yawe mwami Yesu ntiyagiye n'umuva muri iki gitaramo uko yaje ntiyagiye n'umusigara uko yari ameze ahantu reka iri jambo rimanuke nyagasani ridugure kandi rihindure byinshi muri iri teraniro no mu buzima bwacu mwami urakoze Yesu kuri hano kandi kuri kumwe natwe n'abari njye mwami garagaza imbaraga zawe bohoka mu izina rya Yesu ndamenagura imbaraga z'amagini ku buzima bw'abenshi ahantu ndamenagura imbaraga z'akarande zikurikirana ubwoko bw'imana ahantu panarabasinda fa mu izina rya Yesu ukaba abamanuka ahantu data kora imirimo yawe ahantu mwaha bohoka uyu mwanya mu izina rya Yesu amarira yawe imana igwa iyumve kandi ikwigaragarize mu izina rya Yesu komera Yesu amashyi menshi cyane haleluya Bwana asifiwe ndashimira imana kubw'abantu bashasha turi kumwe bakozi b'imana imana ibahe umugisha umukozi w'imana umaze kutubwiriza urafashije cyane Yesu aguha umugisha kandi ndashimira imana abandi bakozi b'imana abapasiteri turi kumwe aha ngaha ni ukuri ncishijwe bugufi uyu mwanya kuko nifuza guhabwa umugisha mu butumwa ngiye kuganiriza mu minota mike cyane amen ngiye kuganira ubutumwa bufite isanganyamatsiko ivuga ngo dukeneye impamba muri uru rugendo amen ndashaka kubabwira inshuti y'umusaraba inzira turimo turakeneye impamba muri uru rugendo ndashima imana kubona umukozi w'imana mbonyi ndashima imana kubwa nice muri abantu bubereye umugisha iyi si kandi ndababwira ngo ubutumwa mutanga ari ubwo twubwumva tugasinzira twabuze ibitotsi imana ibahe umucyo mureke dukomere amashyi abantu b'imana mu kiri iki kinyejana muri abantu badasanzwe kuko murimo muratuma imitima y'abantu benshi ibohoka kandi iruhuka uruhago niki
ruhago yari intwaro kenshi umuntu yagendanaga agiye ku rugendo ahantu kure cyane ntabwo ikintu yitagaho cyane ntabwo ari ugutwara ibiryo n'ibindi ahubwo yifuza gutwara uruhago muri urwo ruhago habaga harimo iki habaga harimo amazi amufasha kugira ngo agire inyota mu nzira aze kunywaho haleluya ndashaka kuganiriza ubutumwa nibwo imana yamaye sipesifikima kuri iri teraniro ry'uyu munsi haleluya ari igihe twicwa n'umwuma twicwa n'inzara twicwa n'ibintu byinshi cyane kubera ibibazo turimo turahura nabyo muri ubu buzima bwa none kenshi ukagera ukumva wihebye ni kenshi ibintu bimeze neza wumva yuko ari amahoro wumva ibintu byose na ari wowe muntu wenyine ugezweho muri icyo gihe ariko ndashaka kubwira nshuti y'umusaraba ntitwibagirwe uruhago muri uru rugendo turimo njya ndeba ukuntu uru rugendo rutuma abantu bameze nk'aho barutana cyangwa ari amakarasi no muri ibi bihugu turimo harimo amakarasi harimo abantu barimo kuzamurwa harimo n'abandi ubona barimo gucishwa bugufi cyane harimo n'abandi tubona ahari ukagira ngo ibibazo kuri bo ahari n'iby'imana yabandikiye mu buzima bwabo hari n'abo tugeraho tukanishimaho tukibagirwa yuko twebwe turi muri uyu mubiri ariko nshuti y'umusaraba ndashaka kubwira ngo ubutumwa nshaka kwigisha muri uwe muri iyi mesaje y'uyu munsi twakwishyira mu myanya kuko hari ushobora kutuvana muri iyo myanya kandi n'uwo nguwo usuzugura ashobora gusanga ejo ariwe muri uwo mwanya wicayemo uyu munsi ndashaka kubwira ngo ukeneye impamba gusumbya uko wishimira ibyo ufite muri konti yawe uyu munsi hari ibyo ufite muri konti bidashobora kugira ikintu bihindura bitewe n'ibyo ushobora kuba urimo guhura nabyo hari ibyo abana twabyaye badashobora kudukemurira kubera yuko rimwe na rimwe hari igihe twishyira mu myanya hari abantu bagiye bishyira mu myanya kubera icyubahiro bagiye bagira bakibagirwa yuko impamba ari ngombwa muri uru rugendo ndibuka umugaragu w'imana Aburahamu yari afite umugaragu yitwaga Eliyezeri w'umunyadamasiko yari ari muri urwo rugo yumva ari umuntu ukomeye yumva ari hejuru y'abandi bagaragu bose akareba Aburahamu n'umugore we akabaca amazi akavuga ati se kumwege muri ngumba ibyanyu byose ni ibyanjye ni njye uzabisigarara hari igihe bene data tujya tuzamura ibitugu ariko atari uko imana yadushyize hejuru ahubwo ari uko twishyize hejuru ijambo ry'imana rivuga ngo abishyira hejuru bose bazacishwa bugufi haleluya ngo abishyira hejuru bose bazacishwa bugufi uwo mugaragu ndashaka gutanga urugero ku bagaragu b'uwo muntu babiri yishyira hejuru yumva yuko akomeye yumva yuko ari hejuru y'abandi bagaragu bose ba Aburahamu yumva ko ari buzaragwa byose igihe kimwe imana iragendera Aburahamu mu itangira igice cya 15 yababwira Aburahamu nzamura urubyaro rwawe niho hazava abantu bazajya bazitirirwa izina ryanjye Aburahamu areba Uwiteka aramubwira ati mwami imana ese ayo magambo ntiwaba wavangiwe imana ari si abandi bashobora kuba bagenewe ibyo bintu ko ngewe ndi incike ko umugaragu wanjye Eliyezeri yamaze kwishyira mu myanya kare uzatwara ibyanjye byose bakwishyira mu mwanya ndugu yangu ijambo ry'imana rirambwira neza mu gitabo cya Matayo 22:14 ijambo ry'imana rirambwira ngo abato abahamagawe ngo ni benshi ngo ariko abatoranijwe ni bake ushobora kuba warahamagawe ushobora kuba ugaragara nk'ufite amavuta uyu munsi ariko warahamagawe ariko nshuti y'umusaraba ndashaka kubwira ngo nubwo twahamagawe turi benshi n'ahantu hari abashumba benshi bahamagawe bafite amavuta bashaka kuba banakora ibitangaza ariko ndashaka kubwira muri twese harimo abatoranijwe n'Imana amavuta abahamagawe hari igihe agira agakama
ariko amavuta abatoranijwe ntabwo ajya kama kuko bagira itandukaniro. Iyo wahamagawe wibaza ko amavuta yawe ari yaguhaye icyubahiro, ariko iyo watoranijwe wibuka ko imana yawe iri mu ijuru ariyo ifite icyubahiro cyose. Twabonye abantu bahamagawe bakoreshwa n'imana ibitangaza, bagendana n'imana bakora ibintu bidasanzwe, amazina yabo aramenyekana cyane, ariko umunsi umwe baribagira, umunsi umwe baribagira kwe nukangwe n'ibyo ukora ngo bigugumve yuko uhagijwe kuri igitangaza. Abatoranijwe bacira bugufi igihe cyose imana aravuga ngo mana izina ryawe ryubahwe, izina ryawe ryubahwe mwana. Eliyeze yarishyize mu myanya, imana ibwira Aburahamu ngo ntabwo ari Eliyezeri, ntabwo ari Eliyezeri w'umunyadamasiko, ahubwo muri wowe niho hari uwatoranijwe. Haleluya, muri wowe niho hari uwatoranijwe. Icyo gihe Aburahamu yakiriye ayo magambo arayafata mu gihe gito cyane, mu gihe Eliyezeri yari yarishyize mu myanya, agiye kuba umunsi umwe Isaka aravuka. Ari ijya abakomeye bajya bacishwa bugufi, ari ijya abishyize mu myanya bajya bacishwa bugufi. Umuntu usanzwe nduguya mu mavuta yawe, mu muhamagaro wawe, muri titire yawe, tugerageze guca bugufi. Nukanga ngo nuko ufite amafaranga, ca bugufi. Eliyezeri uwo mwanya filime yo yarangiye uwo mwanya, uko niko tujya twibagirana, wikwibagirwa imana muri uru rugendo rwawe, wibona kuri kiri cyo bitewe n'icyo ukora byose tubikesha imana. Niba tuvuga ni ukubera imana, niba tugenda ni ukubera imana, niba tubyuka ni ukubera imana, niba duhimbaza bagafashwa ni ukubera imana, niba tuvuga ubutumwa ni ukubera imana, niba tugenda ni ukuberayo. Bwana sifiwe. Eliyezeri amateka yarangira uwo munsi. Ushobora kuhita ureba mu buzima bw'abantu bazimye, urasanga ari benshi cyane, kandi ari igihe begeze guca ibikuba, kubera ko bibagiwe yabahaye amavuta, bibagiwe yabahamagaye, bibagiwe yuko mu bahamagawe ari Imana iselekisiyona abatoranywa. Nabwo Imana ihamagarwa itoranya uwo munsi mu bahamagawe, n'ibizatoranyamo abo bazagaragariza koko Yesu ari umwami kandi adahinduka. Pepe ya Yesu umwanya umwe w'umunyegiputa akazi nawe araguruka ari aho ngaho, yitwaga Hagari. Hagari yari aho ngaho, yari umujakazi usanzwe. Umwanya umwe Sara aravuga ngo ati dore rwose nta mwana waryamanye n'umujakazi wanjye ukama umwana. Amaze kuryama n'umujakazi we uwo mwanya, nubwo yari ahamagawe, ariko ikintu cyabayeho urakizi ngo yatangiye gusuzugura nyirabuja, ahita yishyira mu myanya yumva yuko uwo mwana ari we nyiri byose. Kuba warahamagawe ntibihagije, ndashaka gusubiramo. Kuba warahamagaye ntabwo bihagije, kuba warabyaye, kuba ufite ikintu runaka ntabwo bihagije. Sinzi uwo ndimo ndabwira ubutumwa ahantu, ariko Bibiliya yambwira neza mu gice cya 16 ngo atangira gusuzugura Sara, atangira kumurebesha ijisho ryo kumwereka yuko wowe se umbwiye iki, narabyaye wowe uri ingumva. Ibyo bintu nibyo tujya tubona, naguha nabwo uwo mwanya ga amaze kwishyira mu myanya, Imana iravuga ati yo dore ukuntu ameze, reba ukuntu yishyize hejuru, twe kwishyira hejuru, tumanuke ndugu yangu, tumanuke pasiteri ndugu yangu, ca bugufi, reka tube ordinary people.
icyabayeho niki pasiteri Sara amaze gusuzugura yamaze kwishyira mu myanya icyakurikiyeho niki uwo mwanya Sara yaravuze ati no warahamagaye niwatoranye ni njyewe nyiri urugo haleluya ni njyewe nyiri urugo ni njye ndacyafite ijambo nubwo wabyaye nubwo ufite icyo nafite ariko ndashaka kubwira njye naratoranijwe sinahamagawe gusa mutinye abantu batoranijwe n'Imana kandi mubaha icyubahiro byagenze gute uwo mwana Abrahamu yahise amubwira ati nukora icyo ushaka umushakazi wawe aramusenda ariko ikintu nakundiye Abrahamu niki kuko yatoranijwe ngo amaze kumusenda ngo yamuhaye uruhago arambwira ati urugendo ni rurerure kuko nta mugabane ugifite hano washaka wasubira iwanyu wakwerekeza hehe ariko ndaguha uruhago rurimo amazi nibura azagufasha muri urugendo ugiyemo ntabwo ntacyo uzaba nshuti y'umusaraba iyo ufite amazi nubwo urugendo rwaba ari rurerure aragufasha mu rugendo yaramuhaye uruhago aravuga ati ruzagufasha agenda anywa amazi ariko ikintu cyambabaje ni iki yamuhaye amazi ashobora kuzamugezayo ari kujya ariko kubera yuko rimwe na rimwe iyo twibaza yuko iyo deception zitubayeho iyo twishyize hejuru tukamanuka hari igihe kongera kubyumva bijya bitunanira yamazi yahawe agenda yanywa uko ashaka mu nzira ntiyamenya uburebure bw'urugendo ubuntu urimo uyu mwaka ntabwo ari twibanire hari igihe ubuntu urimo uyu mwaka igihe kimwe nutamenya ko ari neza Imana yakugiriye nutamenya urukundo rw'Imana ruri ku buzima bwawe nutamenya neza ko uwo muryango Imana yafunguye ku buzima bwawe atari Imana ngo umenye kubara iminsi yawe hari igihe uwo muryango uzafungwa igihe kimwe agenda yitotomba mu nzira amazi arangije amazi arashira biravuga ngo Hagari wawe ndi wari wumva gakomeye igihe kimwe ari mu butayu yumva ubuzima buhagaze aravuga ati none ndapfuye birarangiye biravuga ngo ashyira umwana we hariya nawe ngo ajya hariya ngo adapfa areba Haleluya. Ngo adapfa areba. Kubera iki? Imana yashaka kumwereka ngo yari yamuhaye umugisha. Ariko uwo mugisha yamuhaye ntabwo wari uwo gutuma asuzugura abandi. Amen. Amen. Twakwiyenura kubo twasize nubwo turi hano muri iki gihe cya Canada nabo ni abantu kandi yakuzanye nabishobora kubageza hano kandi yakugejeje aha ngaha nabirabakunda twakwiyenura kubo twasize ndugu yawe nawe wari imwe nkabo nawe wambaraga urukweto rwahengamye cyane wenda uyu munsi urahindura ariko hari igihe wari ufite urukweto rumwe hari igihe wagendanaga igitenge kimwe hari igihe ubuzima bwawe ariko kubera iki urimo kwihindura kuki wibagirwa abo wasize abanyarwanda ndabakunda cyane bajya bavuga ngo gukiza umusore agira gute mbonye ngarabo bajya bose ukiza ubupagani wabigeza gute ubaga umutima kugira ngo Yesu agaragare haleluya Bwana sifiwe Bwana sifiwe! Haleluya! Uzayimana yakuvanye. Nako wishyira hejuru baga umutima wawe ukavuga ati Yesu sishaka kugaragara. Ndagira ngo ugaragare muri poste yanjye. Sishaka kugaragara. Ndashaka ugaragare. Haleluya! Yesu ahabwe icyubahiro. Yesu ahabwe icyubahiro. Nacyo arushaga abandi we kugira ngo Imana iguhe umugabo. Nacyo arushaga abandi kugira ngo Imana iguhe umugore. No. Abagisengera abagabo nabo ni abantu. Fatanya nabo nabo Imana ibagirire neza Bwana sifiwe sa Bwana sifiwe sa ndavuze ngo Bwana sifiwe ariko niba bitakibita gutera ikirungura ndavuze ngo Bwana sifiwe Bwana sifiwe ndakunda aya magambo cyane umwanya umwe arabyaha Isaka aravuka babana amateka yabo ararangira uwo munsi ariko usigaye mbona ukuntu ibintu amateka yisubiramo umwanya umwe mu gitabo cya Ntuza cy'amata ya 20 nanone aranyereka ngo
ngo mwangonye ngo bene ngo nyina abene Zebedayo ngaraza yegera Yesu ngaramubwira ati Yesu ngabahungu banje uko ari babiri ngo Yakobo na Yohana ngo uzabaye ngo bicari buryo bwa ngarimbe urumva bishyira mu myanya ano tujya mu matora abantu bishyira mu myanya bazi kuvuga bajya mu matwi y'abapasiteri bagateranya abantu nyina ati Yesu uzareka abahungu banjye umwe azicara iburyo bwawe undi azicara ibumoso bwawe tafite abantu bameze nka Yohana babicaye mu bantu uwo mwanya wo agahita ashyira igituza umutwe we mu gituza cya Yesu hari abantu barisha abantu umutima twekurishanya imitima twekurishanya imitima sindabona shift nanjye ngo ba muganga wa pasiteri ariko umunsi umwe nanjye nzajya kuri shift Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Davuze ngo Bwana sifiwe. Amen. Ngo nyirambwa ngo umwe azicare hano ndi hano. Yohana nawe yari yaramenyereye gushyira umutwe we mu gituza cya Yesu akarisha abandi bantu umutima igihe cyose. Yumvaga yuko ingoma ya Yesu ari uyifite. Bakavugira Simon ngo ni Simon. Ngo ni umuntu udafite agaciro ngo ni umuntu ngo umeze nk'urubingo bambunaga nta muntu wegeraga abona muri Petero icyizere ariko nashaka kukubwira ngo Imana yo yamubonagamo icyizere nuko bagutakariza agaciro ariko Imana irazi ko mu maso hayo uri uwa agaciro ndi wowe nakomera Yesu amaje meza cyane birambwira ngo Petero yari yarumiwe gusa undi munsi pe Yesu ngarimo aragenda na Yohana ari kumwe arebye inyuma abona Petero abwira ati ariko se uri yaramara iki ari yakwere aramara iki ari ariko ntabwo yari abizi neza kuba wishyira mu myanya kuba wibona ufite igihagararo kuba wibona yuko uva mu muryango runaka ntabwo bihagije ntabwo Imana itoranya nkuko abana b'abantu batoranya ntabwo Imana ireba nkuko abantu bareba ntabwo Imana ikora nkuko abantu bakora gahunda yayo itandukanye na gahunda z'abantu Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Twe kwihenura kubo twasize. Amen. Haleluya. Yohana avuga ati ariko uyu nguyu we katuri inyuma. Ibyo ni ibihe. Yesu aravuga ati wowe upfa iki? Ko Imana ifite gahunda. Imana ifite gahunda. Baratunguwe. Umunsi Yesu yahagarara aravuga ati Petero witwaga Simon. Ariko ndashaka kukubwira ngo nagukiri Simon ahubwo uri Petros hari icyo Imana igitungura nduguza hari icyo Imana igitungura abantu papa hari icyo Imana igitungura abantu hari ibyo Imana ikura abantu batesipekitigaga hari ibyo Imana igihindura abantu batamenya ko ibintu bishobora guhinduka nta kintu kidashoboka Imana ifite ubushake Imana ifite ubushobozi Imana nta kitakora ibiraba ngo yarambuye ikiganza ngo ninde muntu wayivukoma mu ngokora nawe nawe baratunguye wabonye wa wundi witwaga Simon ahindutse Petros wa wundi bibazaga ko ntacyo amaze babonye ari icyo amaze nangarira Imana nshuti y'umusaraba mureke twubahane pasiteri yabivuze dushyire hamwe kandi dufite imishinga myiza n'umushumba w'iri torero gushyira hamwe no gukora ibikorwa byiza kubw'umurimo w'Imana hano muri Edmonton ariko ikintu ushaka kubabwira ni iki Petero nabwo yari umwe muri bene Zebedayo ariko uwo mwanya Imana yamuhaye shift ihoraho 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 yamubwiye ati kuri wowe niwo nzubaka itorero ryanjye Bwana sifiwe Bwana sifiwe yamubwiye ati kuri wowe niwo nzubaka itorero ryanjye wawundi bataga agaciro wawundi batabonaga neza hari igihe ushaka kubwira mwene data hari igihe ureba abandi ukabona baragusize hari igihe ubona abandi bantu ukareba ukabona yuko aho bageze wowe bigoye kuzagerayo ariko ndashaka kubwira ngo Imana yabishatse nakure n'ahantu itakuvana n'anakure itakugeze amen haleluya haleluya
na muntu wari uzi ko mbonye azavuka muri kiri yagiye twabonaga hari abandi ariko umwanya umwe bagiye kubona abantu umuntu from nowhere indirimbo ze zirimo ziravugwa gusa abantu bahinduza umuntu yaranumiye mwitororo nyobora mu bibirige aranyobo arambira ati nkino wumva indirimbo yari yambonye ndavuga ati uyu muntu avuye haleluya iwanyibukije ibya heri ngo umunsi umwe umugabo wita ishubi ngo arapfupfunuka ntabwo bari bazanaturutse ngo yarapfupfunutse haleluya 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 yapfupfunutse afite ijambo kandi yari umuntu usanzwe bibiri avuga ngo yari umunyagano muzabisube muri mu bami wa mbere 17 ngo yari umunyagano ngo wita ishubi arapfupfunuka avuga ijambo uwo mwana kubera yuko avuze ijambo ry'Imana biremerwa reka ndimo ndarangiza mbabwira uruhaga icyo rushatse kuvuga kandi ndashaka kungikanya mu magambo umushumba mukuru yavuze uruhago n'amazi ariko Yesu agaragaza amazi cyaricyo Yesu agaragaza ko amazi ari umwuka wera ama simbole y'umwuka wera na amavuta na amazi ariko ahangaha ndavuga ku mazi kuko ndashaka kuvuga ku ruhago uruhago Yesu yaravuze reka dusome mu gitabo cya Yohana 7:37 sindangize nasomye ibiriya nkunda kuvuga ibyanditswe nkabivuga neza kugira ngo ufite ibiriya cyangwa wandikuze kubyisomera kugira ngo natware umwanya munini n'iwacu mwitoro niko mbigenza mba mbifite muri njye ariko kugira ngo nawe ubigumane uzabyisomere ariko reka ndangize nsomye iki cyanditswe kiri mu gitabo cya Yohana 7:37 kuva kuri mirongo itatu na karindwi kugera kuri 39 nagize umugisha wo gufata wo kumenya uruhaga icyaricyo njye natangiye gukora umurimo w'Imana ndi umusore cyo gihe naragurukaga nanjye nagendaga mu mavuta ya Eliya naragurukaga ndi umusore nkakorera mu Rwanda umurimo w'Imana nkaguruka nk'abandi Burundi nkakora ibitera Imana ikihesha icyubahiro nkaguruka ndi Bugande ni muri Kenya nkazurugurumba nkumva ndi mu mavuta ariko igihe kimwe Imana irambwira ati ibyo byose ari igihe bijya bishira haleluya ariko teganya uruhago amen haleluya twe kwiringira abantu ngo nuko gusaba bafashwa cyangwa badukomera amashyi twidushyira imbaraga zacu zo kutegura uruhago haleluya zo gushaka uruhago ngo dushyiremo amazi menshi haleluya naho umwe aravuga ngo ikatire ubondo jya mu rwondo ukate rwose n'amatafari haleluya wishakire ahantu uzugama igihe ibitero bizabibaye byinshi igihe abadayimoni bazaba guhagurukiye wubake defense iyo watoranye iyo wamagawe wibagirirwa ko defense ari ikintu cya ngombwa cyane gusumbya popularity abantu abanyabwenge bashyira imbaraga cyane mu kubaka defense abantu bamaze gutera imbere bamaze kugira popularity ikintu cya mbere bakora bashaka abantu bajya kubatatira amakuru mu bandi kugira ngo bamenye neza aho intambara zizaturuka mu gihe runaka iyo umaze kumenyekana ufite abantu benshi namwe mufite amatorero manini ngeze ajya afite itorero rituye utangira gushaka abantu kugira ngo umenye neza ahantu satani azaca ibyo tubyita defense haleluya tubyita defense kugira ngo umenye umwanzi wawe ahantu azakomoka n'uburyo azakora kujya kugabaho ibitero eme bwana sifiwe Haleluya! Umwuka wera reka muvugeho neza nako sishaka gutinda ndabizi neza gahunda ari nyinshi abantu bakunda cyane kumva kuramya ijambo ry'Imana bararyumvishe cyane ariko barasifiwe sana nanjye reka ndeye kubarambira nanabwirije n'iwacu mu gitondo reka re kubarambira ariko muzankumbura icyo mbabwiza ukuri udakumbuye pasiteri shaka
hano nabavuga butumwe babacyaba. Haleluya! Reka twumve uruhaga icyaricyo. Reka dusome Yohana 7:37. Oya, ndashaka kukubwiza ukuri. Uzankumbura. Amen. Arije twahuriye mu nzira ukabatsubira ari ishyaka cyangwa wari uhagaze hariya. Ndi umuntu ordinary, ndi umuntu usanzwe kandi nawe nkunda kuba umuntu usanzwe. Amen. Ariko nubaka defense. Sishaka ikintu kinyanduza, sishaka n'uwo muhotera, sishaka nanjye uwo nanduza. Ndirinda. Amen. Aleluya. Nunafashwa nzakubwira ati hari undi wagufashije si njyewe. Aleluya. Ntabwo uzashyira hejuru ngo bikunde. Kwanga badushyira hejuru. Amen. Pastor pepe ya Yesu. Aleluya. Abakunda Yesu dupepeye Yesu. Aleluya. Reka turebe urwago icyo aricyo. 7:37. Reka umushumba uri yarangiye afite Bibiliya ijambo ry'Imana rukuni itahita abantu bayumva cyane. Umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe. Unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera. Haleluya. Uwo abamwizera bendaga guhabwa. Ariko ubwo umwuka yari ataraza kuko Yesu yaratarahabwa ubwiza bwe. Amen. Narekera. Ngunyizera ngimigezi y'isoko y'ubugingo izatemba iva mu nda. Bibiliya hariya muri gice cya 13 n'umusoro mu itangiriro ngo uruhago rwaga ngo rumaze gukonoka. Nakirya gisigaye no gupfa. Wo gushyira mu nzu akagukira ibyo bikonte byose ufite wamaze kurundanya. Akaguha n'ibiryo akabishyira aho ngaho ariko akamekinga shuwa ko n'amazi ari mu nzu. Byakuniga. Hey! Byakuniga. Dugu yangu. Hari abantu banizwe. Banizwe n'abagore babatunze mu nzu. Kuko ari inzobe n'ibihagije. Kuba ari bogari n'ibihagije. Niba mu ruhago rwa Olivide azakunanira tu. Iriya pepe ya Yesu. Urabizi ko gukunda kandi wewe turi mu gihango. Nta kintu washobora. Mu giruhango urago rwawe rwakamye. Wa musore we Paul abwira Timoteyo ngo wishimire ubusore bwawe ngo ariko ari igihe. Nutabyitwaramo neza urwago ruzashira ngo kicuza iminsi y'ubusore bwawe. Ndimo ndarangiza mbabarire cyane. Just give me 2 minutes. Just more 2 minutes and I'm done. Umva. Pase umva ukuntu bimeze. Uruhago hagari rushize nta kintu cyari gisigaye n'ugupfa. N'ugupfa. We yaravuze ati ngiye sishaka kubona n'umwana wanjye apfira mu maso. Amazi yari yashize. Nubwo yavaga ku muntu ukomeye witwa Abraham. Ntabwo byatumye aticwa n'umwuma. Ntabwo byatumye aticwa n'inyota. Ntabwo ubuzima bwageze aho buramunanira. Abona ko ibyo birangiye. Kubera uruhago rwe rwari rwashize. Rwari rwashizemo amazi. Ararira cyane. Aboregera umwana we. Kapfushije umwana w'umusore. Ku buzima bwe burangiye. Ariko mu ijuru kubera ko Imana yari ifitanye igihango na Abrahamu. Iramureba.
rabati ngiye kubigirira umwana wabyaranye n'umuntu n'umuntu wanje witwa Abraham yavu ntabwo yabigiriye haga uragenda rukubera ko ari abagusengera ntabwo ubwo bwibone bwa ugira ngo Imana yarakwihoreye nuko ari abantu barimo baragusengera nakubwiye ni uruwaguyo rwashize ibintu byose biranga ubuzima burakunukira Yesu yavuze ngo ngunyizera ngimigezi y'isoko y'ubugingo ngizatemba muri we haleluya twe gushyira imbaraga mu mana twe gushyira imbaraga muri performance mureke dushyira imbaraga dushaka amazi dushaka kuzuza uruhago kuko hari igihe ibyo byose bizabitagikora ugasigara ufashe kwa gusana y'amazi wavomye ugasigara ufashe kwa gusana bwa bwirinzi wubatse hari igihe ibintu ibyo byose bizabidije bitagikora hari igihe abantu bazaba batakikwibuka ariko niba waravomye neza niba warujuje uruhago rwawe pasiteri yabivuze nanjye ndabisubiramo kubaka defense ni ikintu cya ngombwa ariko amazi mu ruhago ikiraruta byose gushaka umwuka wera nushaka umwuka wera ntabwo uzazima ntabwo uzakorwa n'isoni nuko abantu bazibaza impamvu zigutera gukomeza gukorera Imana ntabwo uzazima ntabwo uzakorwa n'isoni niba ukomeze gushyira imbaraga zo gushaka umwuka wera yabivuze ndabizi hano abantu barashyira imbaraga muri shift cyane ariko abahanga barashaka kuzuza uruhago rwawe amen haleluya shift turayikeneye nayo ndayikeneye tujya tuvuga ngo dufite mortgage ariko mortgage si umuvumo hari igihe dushaka kuvuga ko mortgage ari umuvumo iyo twitwaza ngo dufite mortgage nageze aha ngaha umwaka wa mbere mpita fata mortgage mpita ngura inzu right away abantu barambwira bati yo pasiteri ntabwo uzi ibyo ukoze ndababwira rero mushaka kumbwira ko Imana imvanye mu bukode ishyiriye ahantu rero nibyo bibi ni umuvumo se no ntabwo ari ibyo mogeji ni umugisha kumva uri na capable yo kuba wabona amafaranga yo kwishyura iyo mogeji kuko uza kuba uri block ntabwo ari kuyibona ntabwo bari kuyiguha bivuga ngo ni umugisha ufite twe kwitwaza ikintu icyo ari cyo cyose ngo kitubuze gushaka Imana God seekers ntabwo bashobora kubuzwa n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose ahubwo bita ku ruhago rwawe nimo ndavuga God seekers ndavuga abashaka Imana abashaka Imana nta kintu na kimwe bashobora kwitwaza hari n'igihe twabayeho tutabona n'ejo ko hazaba hameze kandi nabwo twabayeho twe kwibagirwa Imana ngo ni uko turi hano no abafite biri nuko ari abantu n'abatunzi wowe waba uri umukene ukagira bizi zivuye inde waguha kredi n'indications nyine z'uko uri umunyamugisha uri umutunzi kuba ujya no muri banki bakaguha ideni umenya ngo uri igitangaza uri igitangaza ari igihe njyewe ntegeze kwifuza guha amakredi guha amakarite de kredi viza cyangwa nibura agahitunga ari ikintu kiriho ariko nkitwa ko nanjye ngenda na karite ku mufuka ya viza na mastercard mwaretse tugakoresha neza ubuntu Imana yatugiriye mwaretse tukibuka mwaretse tukazirikana tugashyira imbaraga zo kubaka uruhago ushaka umwuka wera biravuga ngo imigezi y'isoko y'ubugingo ngo izatemba muri we ngo kandi ntabwo izakama Yesu abwira wa Munyasamariyakazi muri Yohani igice cya kane yaramubwiye ngo mutuzi two kunywa arambwira ati ye ntabwo yabyumvishije aramubwira ati ariko njyewe nubwo wagumaza amazi yawe ugakomeza kunywa ayo mazi yawe igihe kimwe ntabwo inyota yawe izegera ishira ariko nushaka amazi njyewe nguha nushaka umwuka wera nushaka amazi njyewe nguha ntabwo uzongera kugira inyota ukundi aramubwira ati dore fakiti
ufite abagabo bangahe nago bakumaza inyota nuwo muri kumwe nawe na nyota zakumara kandi si uwawe bene data umuntu watugejeje hano ni Yesu wenyine twe kumusimbuza ibyo twasanze hano ndiwe nakomera Yesu amashyi haguruka ku birenge byawe tuhadusenga Imana urakorera Imana useta ibirenge usigaye wumva yuko uri umuntu you know ukeneye ibindi bintu runaka kugira ngo bigutere ukorera Imana hano ndabona ukuntu aba barakorera Imana ukajya ni favere bagirira pasteli pasteli urahura nabo abantu bakorera Imana nk'ari favere bakugirira mureke dukorera Imana kuko natwe ari ibyo yadukoreye haleluya ngo hari ibyo yankoreye umutima wanjye utazibagirwa hari ibyo yankoreye umutima wanjye utazibagirwa umiriza amaso yawe dusenga Imana wenda urashaka icyubahiro wenda urashaka izina wenda urashaka ibintu kuko wifuza kumera nk'abandi urakora cyane ngo ugire mogeje urakora cyane ngo ugure imodokari ariko ndashaka kubwira shuti y'umusaraba njyewe haba ari imodokari ngendamo sinayiguze kubera shift yaba ari inzu nuyemo sinayibonye kubera shift nta nubwo imyaka yose ngendana n'Imana nabwo yegeze inkozi isoni dore ikintu gitumye abantu dukorwa n'isoni twitwa ko tuzi Imana nuko dukoresha izina ryayo gushaka kugera ku byo dushaka nidukoresha izina ryayo kugira ngo icyubahiro cyayo gikirwe hejuru twe gukoresha izina ry'Imana ngo twihimbaze reka dukoreshe izina ry'Imana kugira ngo icyubahiro kibi cyayo yonyine Imana iraguhamagara guce bugufi shaka umwuka wera shaka icyubahiro ubutunzi n'ubugingo ibindi byose Imana izabiguha ariko uruhago rwawe harimo iki uyu mwaka ese niye ushyize imbaraga uyu munsi ni ku cyubahiro cyangwa ni ku ruhago ni ku mwuka wera shaka umwuka wera uzawushakisha no gusenga kwiriza ubusa no kugira umutima uboneye imbere y'Imana ntabwo uzazima abantu bazategereza kuzima ariko ntabwo uzigera uzima abantu bazibaza ko byawe byarangiye cyangwa ugiye gukorwa n'isoni ariko ntabwo uzakorwa n'isoni kubera yuko Imana itazabyemera gukorwa n'isoni shaka umwuka wera shaka umwuka wera senga Imana hamagara Imana ibindi byose ubibone nk'amase kubwo gukurikira Yesu nakabuza Imana izakugira umuntu ukomeye niyaba yatuvanye ku cyavu cyaho twavuye ngo hano tuba abantu no izatugira abantu bakomeye ariko bibone nk'aho atari ibyo bikugize ibone kugizwe n'umwuka wera utuye muri wowe akubwiye niyo wakamye iyo kijye muri wowe ntacyabuza niba urugo rwawe rukunaniye menya ngo hari ikibazo niba urugo rwawe rukunaniye menya ngo uruhago rwawe rwarakamye niba utakinezerewe niba ubona ibintu runaka bimeze nk'aho ari vuruguvurugu menya ngo mu ruhago rwarakamye hagayi we shakima mana turagushimiye turaguhaye icyubahiro mana ibyo dukora si ku bwacu byose bibe ku bwawe Yesu ndasengera abana bawe mana ndasengera ubwoko bwawe Yesu duhe guca bugufi papa duhe guca bugufi
duhe guca bugufi, duhe kuzuza uruhago rwacu niruzakambe no muri aya mahanga. Umwuka wera arahara, kubamushaka baramubona. Batuye Canada na Edmonton, turahita ngo ni ahantu hakakaye, the dry places. Ariko mwami, ikizatuma tutadrayinga ni uko mwuka wawe azahora muri twebwe mwami. Mana fasha abaririmbyi data, mana fasha abashumba, mana fasha inama zawe, fasha inama zawe. Nibashaka amazi azahora atemba, ntabwo bizagira bikama na rimwe. Mana turaguha ishimwe, wakoze ku bw'iyo opportunity. Yesu ari uwo wavugishije kandi ma ubutumwa bwamamare kubakorera Imana bose, na si ku bwacu. Icyubahiro ni icyawe, mu izina rya Yesu, amen. Tukomere Imana amashi menshi kubw'ijambo ry'Imana. Mukozi w'Imana, Imana imuheze umugisha. Pastor Shaka ubarikiwe sana. Hallelujah. Tugeze mu mwanya mwiza w'indirimbo. Ndabizi impamvu yatumye negeranya ijambo ry'Imana no kugira ngo tuze kubona umwanya w'indirimbo ugazuse utarubuze kandi gucamwo umuvugabutumwa. Amen. Kubera ko amasaha hayagenda, kandi mwene data na isi we duturanye hano, tuzomutumira aze kuririmba hano iwacu. Ikindi cya kabiri nibutse, muri Afrika ubu nyine ni mu rukerera rugeze kure. Kandi mbona uriya mugabo kuri iwe ari mu bitotsi bena bya bindi bikomeye. Nabitekereje ni ukuri pe. Timuzamoni yo mwazindutse uzushika nijoro muri Afrika, wowe akaba ari kumanywa kuri wewe pe, kumanywa mu Rwanda, wowe ugatangira kuzubunyiza cyo ku muhanda. Namutekereje kuri afite ibitotsi we byakomeye. Mureke tumuhereze umwanya kugira ngo aririmbe twese twishime. Kari umwene data tapuke hano imbere uduheshe umugisha mu ndirimbo, hanyuma abo wateganyije bagufasha batambuke bagufashe. Ni karibu umwanya wanyu. Yes, 1, 2. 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 Yes, yes. Yes. Yes, 1, 2. Yes, 1, 2.
Hallelujah. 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 Ndanezere cyane kuba hano. Ndashimira Imana ku kumwadutekerejeho mukadutumira. Imana ibahe umugisha cyane. Hallelujah. Amen. Ndashimana ku bwa pasteur wadutumiye. Kubera ko aranzi cyane nkiri umwana muto cyane kabisa. Imyaka nk'i 12, 13 ni 11 gutyo. Nanje muzi ari umujene ataragira uruhara. Ariko ndashima Imana ko twese twakomeje gukurira mu murongo wo gukunda Imana no kuyikorera. Nibyigiciro kidasanzwe. Imana tugira icyizere dushinga umurimo wayo. Ntacyo twabinganya nacyo. Hallelujah. Amen. Twagize umugisha wo kugira ababyeyi bakunda Imana, badutoza inzira nziza gukunda Imana. N'uyu munsi rero irimo kandi tuzanayikomeza. Hallelujah. Kuri indirimbo muzi muraza kumfasha dufatanye twese hamwe n'abarimbyi beza. Imana ibahe umugisha cyane. Mu bibaho byose nacyo cyanandukanya nawe. Mu bibaho byose nacyo cyanandukanya nawe. Mu bibaho byose nacyo cyanandukanya nawe. Ndanyuzwe kuko mufite n'amahoro. Ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira. Ndeba hirya ndeba hino urukundo rura hose. Ndeba hirya ndeba nyuzwe kuko mufite n'amahoro. Ndashima cyane ko yambonye akanshyigikira. Reba hirya reba hirya kuko mufite n'amahoro.
zongera kwiganyira oya urukundo rura mose sinzongera kwiganyira oya urukundo rura mose Asifiwe. Haleluya. Tugiye kuririmba n'indirimbo ivuga ngo sinzibagirwa. Tuko wabivuga ineza yawe nyishi yamenyekanye isi hose bivuko iwacu naho bararirimba baranezerewe ega sitwe twenyine twusuye uyu munezero hariho n'abandi beshi badafite uko wabivuga ineza yawe nyishi yamenyekanye Uko iwacu naho bararirimba baranezerewe Erega sitwe twenyine twusuye uyu munezero Hariho n'abandi benshi badafite uko babivuga Ineza yawe nyinshi yamenyekanye Uko iwacu naho bararirimba Sara mbabwira ibyo yankoreye ni nyayo nzababwira ye sanyiri mbaba rukundo wanyeretse kubisi ayizi ayizi sinzi bayiba ni nyayo nzabivuga icyo mwami yankoreye nzababwira sanyiri Sinzibagirwa
hejuru twambaye ubushwambagara imisatsi yatonze ikime utwereke imbabazi uvuna kura ya mieto abansi baduteranye ushinkura ya macumu mu bibanza byacu turubaka uvumura imirima yacu turahinga tureza utwerereza ijambo ry'ubuzima turengera umunezero hariho n'abandi benshi badafite uko babivuga ineza yawe nyinshi yamenyekanye mukayihacuraho bararirimba agashitwo twanyine twusuye uyu munezero hariho n'abandi benshi badafite uko babivuga ineza yawe nyinshi yamenyekanye umukoyi wacu uraho bararirimba ingaraza bivuga itumamiye icyo ngukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe kuri amaso y'abantu kandi mpande icyo ngukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe kuri amaso y'abantu kandi mpande icyo ngukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe kuri amaso y'abantu kandi mpande icyo ngukundira mana yanjye icyo mukundira we washyize ibanga ryanjye nawe baregana ujya bambaho imishaga inzandiko nyinshi z'ibinyoma bakabasiga ibyasha kugira ngo batazongera guhanura ariko mana icyo mukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe erekana ujya babaho imishaga inzandiko nyinshi z'ibinyoma bakabasiga ibyasha kugira ngo batazongera guhanura ariko mana icyo mukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe ureye amaso y'abantu ereka ubutayu bwatumye ibiganza byabo bisigaramo ubusa bagatonekwa cyane ngo ntibahirwa kandi batungishije benshi ariko mana icyo mukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe ureye amaso y'abantu kandi mana icyo mukundira we utameze nk'abantu washyize ibanga ryanjye nawe ureye amaso y'abantu Bwana sifiwe. Hallelujah. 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 Re gitari tuyihore hanyuma tutaramire Imana. Wayitoye. Gira mugenzi wawe ni iki kiza kigutera gukomeza urugendo? Hallelujah. Amen. Niki kiza kigutera gukomeza urugendo? Hallelujah. Yendera.
kabiri anamira natsikiye ankomeresha ijambo ry'umurava ishimo yiwika mu muriza njambivuga negamiye umugaba w'ingabo shiruko washirimo ntakarikiwe aya Yesu we Yesu ni inkoni yanjye genderaho nicamu nicamu gikomeye nambukiraho Yesu wanjye ni inkoni yanjye Yesu ni inkoni yanjye genderaho Yesu ni inkoni yanjye genderaho Ngeze no mu gicucu cy'urupfu nk'isayo gahinda gasase Ijambo gikomeye ntambukiraho Nikikiza yibutera gukomeza Yesu ni inkoni yanjye genderaho Banyusa muzira zimwe Noneho tuvuga iki Kwari mu ruhande rwacu Yatatangije ababisha bose Banyusa muzira ziri Yesu wacu Yesu wacu Yesu wacu Yesu wacu Yesu wacu Nisayo gahinda gasase Ijambo gikomeye namukiraho Nikikiza gikutera gukomeza Yesu ni inkoni yanjye genderaho Ese no mu gicucu cy'urupfu Nisayo gahinda gasase Ijambo gikomeye namukiraho gutera gukomeza urugendo Yesu ni inkoni yanjye genderaho Ngeze no mu gicucu cy'urupfu nk'isayo gahinda gasase Ijambo gikomeye namukiraho
dushire mumbuye iya buri munsi iyo twibuze iyo yaratwimanye amashimesho ku bw'indirimbo nziza mani baheze umugisha bene data haleluya tugiye gusenga dusoza dusabira mwene data mwivuga butumwa ryiwe umugisha w'imana haleluya bwana sifiwe itangazo rya mbere ari ndatangaza amatangazo abiri nitumara dusenge dutahe turashoje itangazo rya mbere guhera ku wa gatanu amen kugeza ku cumweru hari giterane kuri rilizi twese tuzitane tuje kubana na bene data mu giterane iriya wikende yose amen icyo ngicyo ngira ngo twese turacumvishe tuzitabe tubane na bene data irindi tangazo rya kabiri ariho mwene data agahaguruka mwene data freli pasiteri yakoze ku kintu kimwe turi hari igitekerezo tugerageza kuwakinga on kuzahuza abantu b'amatorero yacu yose y'abanyafurika tuvuga ururimi rumwe tukagira igiterane cyacu twese hamwe ejo naganiriye na freri mubwiye arambwira ngo muri icyo giterane nzashyiramo ikintu azasapotinga azafandinga icyo giterane ariko freri agira umurimo azakora wo gukora amataxi bwana sifiwe ni ukuri bene data nizi ikintu kimwe umuntu umwe yaramwe ngo aba israeli ikintu cyiza bagira kiruta ikindi bibo iyo baturanye gutya mu mujyi umwe
mbere yuko aja kugura amazi muri indi duka ry'abantu azabaza niba hari mwene wabo hari ufite iduka rigurisha amazi. Amen. Tuzagane mwene data dufashe mu mataxi kugira ngo nawe tumuheshe umugisha kuko nawe karakora ibikorwa by'Imana. Imana iguhe umugisha. Amen. Reka nsabe ngo nyigire hano hino abashumba tumusabire umugisha kuko arimo aravuga ivugabutumwa rihambaye rituma abantu bicara mu ngana gutya kugeza aya masaha. Haleluya. Azazunguruka kino gihugu. Isengesho mfite ku mutima nawe umfashe ko turavuga ngo Imana imuhereze ibyangombwa by'iki gihugu. Haleluya. Imana imuhe ibyangombwa byo kuba muri iki gihugu. Tuzabane azazunguruka hano afite ibyangombwa. Amen. Kandi Imana imufashe kugira ngo ahazaja hose azasanga bamwiteguye bateguye ibicurangisho n'ibikoresho byose Imana izabane. Imana imusiga amavuta yayo kandi Imana izamushoboza. Reka nsabe Bishop Denis atuje imbere muri iryo sengesho twese tumurambitseho ibiganza tumusabira umugisha. Uwera Mana ikomeye, uri Imana yamutoranije kuvuga buri jambo ryawe mu ndirimbo. Ukuboko kwawe Mana kukamukoresha imirimo ikomeye. Turamusabira umugisha utangwa nawe, umugisha w'imbaraga z'ibitangaza mu ndirimbo aririmba. Reka Mana ukomeze ubukora ibitangaza n'ibimenyetso. Ubuntu bwawe n'imbaraga zikomeye, imbaraga zibohora, imbaraga zirema, imbaraga z'ubushobozi, imbaraga zihumeka zigakora ibitangaza n'ibimenyetso. Mu izina rya Yesu Kristo ubane nawe mu rugendo arimo, umukoresha imirimo ikomeye. Abantu benshi babohoke, abantu benshi bakwizere, abantu benshi bagukorere, abantu benshi bamenye izina ryawe, abantu benshi bamenye ukuri kandi bagukorere bataryarya. Turagushimiye Mana, tuzamwambika imbaraga muri iki gihugu cya Canada, mu mahanga yose, icyubahiro ari wowe kizagarukira mu bihe byawe by'ibihe byose. Ni mu izina ryawe Yesu dusenze. Amen. Turarangije amateraniro, mujane n'amahoro y'Imana. Uwiteka akomeze kubarinda. Ndasaba abasore bahani wacu ko basigara tugakora isuku hano mu rusengero. Asante. Isuku, dukora isuku mbere yuko tugenda. Mwese urabashimiye mwitabye iki giteramo cy'uno munsi. Imana ibaheze umugisha.